abantu byabere aha muretse uretse none abandi bambesha ngiyewe byo byo mvuze bashatse ari ntakwenda uretse mana abantu mana abantu byo mvuga nusa yarari ntapendo penda ntapendo yarahari yarahari abantu mukobwa barimo gutwa kibonke mu ruhame bamubwira gutya se babagiye nyuma barashwana mukobwa nyine mvase mukobwa nyine avayo avayo since utuntu banyoye no ari utuntu banyoye nawe yatangiye avuga ibyanjye biri personal nanjye kamvuga ibyo biri personal gatire muri show ntapendo yarara emusa bivuge imuhanga bagiye nyuma basutse utuntu banyoye bagaruka bashwanye bamaze gushwana gukora mu mugongo ze wishima reka bivuge wishima wimporaho arangije ntapendo manchester turumirwa ngo kumva ngo ngo ngukina comedy ngo barakuzi ngo bikine biki ngo nuko umuntu umugabo ugera mu nzira ngo umeze gutyanga n'icyo ushoboye do ngo kibonke ngo kibonke ngo nkuko uri muto niko nakomeza gutya byose sitanga ngira ndi kubana umuntu ugira umutwe ngagiye nsengiye kwa nkuko nkumbuza isombe nabivugira hano imbere y'abaturage na mutwe ngo ngiye nkumbuza isombe yo nkubonye cyangwa boyiro za nyabugogo ariko ntabwo nabivugira imbere y'abantu ntabyo navuga umuntu ankumbuza boyiro iyo mubonye Sirimuka iwawe no mu biro dore ibanga abagiye baguhishe Top Furniture Market Kicukiro hagere nuvayo uzangurira akantu ndagusuhuje ho kuri Simbi TV niba umeze neza aho uri hose nanjye meze neza Yes, I'm so glad we are here. Jesus, our Christian TV, Nizere Yuko, Umeze, Fresh Candy. Chago we bubu nakok nimba wabora yakurikiye Simbi TV uhumura Imana yabigenza neza twaje tubwira se ndagusuhuje ukurikiye Simbi ndagusuhuje kandi nkwifurije ibihe byiza ndiba bihekereza akabora yarakaborotse yarakaborotse kujye umudiranje mu gakiye agatangira ndagusuhuje ukurikiye Simbi TV nimba wabora cyangwa wabwiriwe nejo uzarya nyagasanye n'umundi nta myaka ijana Nijye ngibyo nkabibonye turi kumwe na Juni Duni Diti turi kumwe na Clapton Kibonke Kibonge cyangwa se Gatogo mubazi muri sinema Gatogo None se Gatogo rubizi se agiye ubaha abantu koko umupapa nkamwita Gatogo n'umugabo ufite umwana ubwo adatamwemera Gatogo ndabizi umushidikanya ngo yambara amakoment reka mbaze ni introduce n'abakiriya bacu babanze bubahwe pe garinete uziko warubaye nk'igisazi neza neza wazireke abaye nk'isazi neza neza umuntu udukurikiye none ahangaha by'umwihariko ndashaka kubanza kukubwira ngo niba uri mu Rwanda uri umunyarwanda cyangwa se ukaba ari no muri ibi bihugu wumva ikinyarwanda hakaba ari serivisi imwe ukeneye muri izi ngizi ngiye kukubwira nakubwira iki Kigali turabikora kandi neza cyane Rwanda Forensic Laboratory barabikora cyane nko kuba umuntu yamenya niba umuntu yishwe n'uburozi cyangwa se kuba yakoresha impapuro nyimpimbano cyangwa se kuba yanize umuntu bamunize ukamenya neza niba uwamukozeho koko ari uwo muntu muri kurega n'ibindi bitandukanye gupima DNA n'ibindi bitandukanye aho ngo barabikora neza cyane ni imbere neza headquarter ya police y'igihugu ku Kacyiru. Duni Diti umeze neza? Ah nge bameze neza. Nange ndabona nyiri nzuri ko kwishyuza ariko wowe wavuye muri icyo kicicero. Zananyishije. Ubundi rega narahageze. Umva mfite office Nyamirambo nkoreramo kandi akodesha. Iyo mu rugo yarayikodeshe. Oya mu rugo ho nta kibazo. Ukodesha office? Ndakodesha. Aho nkorera nyina nkorera ubucuruzi ndakodesha. Iyo mu rugo se niba ukodesha? Ukore. Manese wakoreye mu rugo se wenda urumva nk'abantu ko bakora shooting za filime kandi bashutingira mu gasozi bo birumvikana abanyagasozi uravuze ngo filime tuzereka baba he filime bashutinga bazushutingira mu gasozi bakasya kuri YouTube niyo ikorera mu gasozi ntago ifite mu kirere ntago ikorera mu gasozi nyine ni mu gasozi ubundi atari mu rugo ubundi ibintu ni bibiri imuhira mu gasozi gitame cyo shaka n'uko ukorera ahantu atari imuhira ukorera henye Je mfite office Nyamirambo. Nese rero atari mu gasozi ntihabimuhira ubwo ni. Urumva uyu munsi ndavuga nitonze. Arawe. Naje hafi mu comédie. Eh. Witonze namenya ko bakuroze ubwo nawe uje muri forensic yari yabagupinga ingano y'uburozi. Abagabo ugiye kuvuga. Iyo ugiye kuvuga ngo uvuge ubarushe biba personal hate.
biba urwango ruri personnel ariko nimara posting avuga nisha umuntu aramutsa posting avuga kibonga ariko nimara posting umuntu akareba nka ka video katambutsa ahantu umuntu ari maravuga icyongereza nabi akavuga ko nawe imara kiga gata yamamaza nk'umuntu yamamariza kwa konde ndavuga ati nyamara ahantu hagiye bahita bakwigisha bikagenda neza ntawe mvuze bu junior ahita yamamaza we ni kwameza akange ndamamaza nge ndamamaza kuko n'ubu ngo mu Rwanda uyu munsi ahantu mbere biga indi mineza ni muri befa kwiga indi mineza turabyeditinga ibi turabikura ibyo ni ishari ishari ryiki sabe ko nihanganye kurera umwana wanje mbona sa nawe nihanganye giye kirekire uko unarenze wone bani kureka publicity tujye tuganira abantu mudukurikira no mbere bigisha indi mineza mu kinyarwanda ibyo ngwe turabikura indi mineza byumvishije ni muri befa witu devia ubona bubu nari wa junior ejo genera ragitangaje ragitangaje utwakire mu kiganiro utwakire kibonke na junior gt ntabwo aho nuko twakire twatangiye kuvuga tayari byabaye byacu ubundi wowe urirogo yumu ugiye muri Google ukandikamo ngo mouth cyangwa umuntu has his photo ya gt nuko ngo uri umuntu iyo nyise umunwa oya umbwiye ekoreka ngo baze kibo reka tuba ari cyo duheraho niko ugize gutya kuvuze ngo wende ushaka gusanga utebya roba watangiye kuri recording ikiganiro oya usukozwa urashaka dusubira ndagira muri ikiganiro yemwe muri mwamura ture reka mbagure ikintu byagiye kibonge kuvugisha ukuntu byagenze mbere yuko dukora ikiganiro junior ati iyi telefone se ntayo mfite mpereza rufende ati mpereza ngomba kuba mfite telefone mu kiganiro za ekuteri nyamuneka niba mubeshye abantu ba junior ize ekuteri kanze bari mu bwari oya nubwajana muri muzibonye cyangwa nubwa miliyoni oya zambare n'ubundi ngo umupfumu ngo ariko kintu ngo yabivuzeho zambare ati rinete bamuhazaze ndi za basanze bazanye za bubuna afite ikintu hano kitamuvaho ariko ekuteri ibyo utanga byose byose wabitanga bakabifata rufende ngaho twara kino kirenge twara kino kirenge ndeko kivaho afite ikirenge uyu mugabo cyokora umuntu umwambika inkweto ahubwo jya wamamariza nk'umuntu ukwambika inkweto kuko oya uyu mugabo afite urukweto pe none se Juni ntabwo mvuze ikirenge afite urukweto ko bavuze ikirenge nk'amuntu ararakaye uriya bubuna nawe afite ikirenge kimeze gutya kandi burya ngo umuntu ari ibyara mumureke yishima ahamanuka ndabizi nta mugabo wishimira ko bamubwira yuko umwana atari ubuna kurera umwana atari uwawe birababaza ugomba gusa iyo musa ahantu hose niba bavuze bati izi ntoki ni za kibonke pe muri iyi minsi sigaye n'inyama comment y'abantu uzi comment z'abantu ngo gite kuva yabahabuze ikintu avuga niba ubonye ko gita cecetse marayika akarukane ikora akazi umva mbaye wa mbere niho cyo kintu mbaye wa mbere turabimenyereye mbaye wa mbere mumerayike ahandi bashya ngo abakunzi ba kibonke mumerayike ubona ko izi ekuteri za junior zimaze kurambirana amerayike ariko hakaba n'undi ku ruhande uzanaho utitaye ku byarayike niba ucika intege abo baratuzengereje barabaje uziko muri komateri zawe uziko niba ucika intege ugiye cyo gutera kawa njyewe nko kuri Instagram afite ko comment 200 ariko nzi ko arimo nkenye niba ucika intege infection indi ya gatatu uco ni inkweto nziza indi meruka ntabwo ugiye kureba kwamagoshi ariko ni uruhogoshi oya harimo n'ubu ngo jya ku Isimbi TV oya nawe ujya ubiduka yasabye muri komateri yaba mu comment yasabye ngo hahiye koko oya uretse tatuyobya kibonka avuze ko umwana wawe mudasa ariko njye navuga ntimurasa ndakubaza ntese ubundi uretse murasa ikirenge intoki wenda reka mbivuge reka yisobanure oya kuntu twaje tuba turi buganire mu kiganiro yaransabye aranyandikira wenda fata iyi telefone namuboroka abinsaba zana tuyereze umupanga sibandikiye kuko utaratunga iPhone ugiye wihangana baya basanzwe babizi kutunze iPhone kubera ibyo hawe iby'umwana uzagwa promotion ujye muri Samsung 250 fata akantu k'ubuntu ibigurira ibi ndabikura manye ndi mu kazi amamaza n'umwana wawe dukomeze ramamaza bubura none waba ufite umwana utari uwawe ere burwango ni kwa ndeva tosa musaka tu fit man so kwa rije ba bona umwana akura mudasa kat dore se kat tangire man so kwa telefoni musaka tu fit mupfiki oya genda ko oya kwa kibonke arakubaza ya 1 2 3
By the way, nishimiye kuba nawe na Kibonke. Yanshimishije. Mbere yuko wishima, yakubajije ati ese buriya bubuna nuwa. Tumaze iminsi duhanganye mu by'amatora n'amajwi hagati yacu vice president na president wa federation ya football. Rero kandidatire nago yemewe. Ashima ko kandidatire zacu nyine twembe ngende uyu mugabo. Nyuma yo kwikina. Zitakunze. Wakwepa ikibazo ariko nubundi tuzakora. Wakwepa ikibazo ariko Kibonke yakobaje ate se? Ikibazo ni iki? Oya, uretse none none tukibaza Juni. Mvagareke sabe. Bya tujye dukora akazi. Tuganira ariko ibintu biri personal tukabishyiremo. Kuberekize. Ibintu biri personal n'ibyo tugomba gushyiramo gusa aho burashaka tukubaza se kuri abantu babodukurikiye bakintu tubaye ibintu bya showbiz. Asudikino go tubabwire ngo ngo. Reka mwibarize rata Kibonke mu papa w'inshuti ufite wambaye impeta. Nge nawe reka tuzerekane. Zana turebe Juni. Rufende. Ako njewe. Imeta ya Junior ni wifite. Niwe nayambitse. Rufende, iyo meta yego mane utayizana ko nayo ni ikintu kiri person. Bangwibarize kiri person. Ibyo kujya kwa ko muri Marie. Ibyo ni VIP, ngo ni VIP, ngo ni VIP cyarya. Ah, ni VIP privé. VIP yewe. Umugano wabayingana. Ngo ni VIP privé. Agira ngo bajya mu filima yivugira mu cyumba. Ngo ni privé. Icyo nsa reka nkwibariza rata Kibo uri umupapa mugenzi wanje. Mama muvuga nuko wambaye impeta Junior akaba ntayo yambaye. Erega iki ni ikimenyetso. Uzi uko ariko bavuga? Impeta nyambaye ku mutima. Are we? Twego ntazo twambaye se? Simuzo ko muzivana mu gihe gukora mahano. Ubu se si kabiri kangahe duhurira ahantu bizaza aho tujya duhurira. Sabe ntubize. Ukirize kuri Saint Michel. Eh, aho tujya duhurira haza. Ngaho. Nase mu migina bayo kiriziya. Kibo yahanagurira hano kugira ngo nuze agasoso maze kurya katage. Agasoso ya heho. Yari muri iyi roho izi sose. Umva Kibo. Buretse. Niko. Ubu iyi roho izi sose.
Zoom in. Yeah, nuzere ko tayatu muvuga twamubashye ko yo tumuvuze nabi arabikatinga kandi watuma ndirira mu kiganiro bwa mbere nanjye ngiye kujya ndira Kibo ari ibibaye simbi kwifuriza ntibizanabeho shwi mama nera ndiseguye ibiganiro yitwaje ibibazo baza icyangiye kimenye nagikwibye ntabwo tubishaka ibibazo bibazo byingo zacu nize gye ntarugo ngira hano ubu hano uri okay nacyo nacyo zarasanganye kubaza zanye kubaza sabarwa ni mikorofone ngo bagandiye mu kiganiro nayo impamagaye rufende ngaza twareme mikorofone ari ibibaye umugore akagutungura ati mbanje kumusaba imbabazi mama nera uri inshuti yangira bise umugore akagutungura ati kundi umwe ko ni inshuti y'umugore wawe ni inshuti y'umugore so ibintu agiye kuvuga nibyo nzakoresha mu rubanza ciceka kandi nakana kana nabanye gasana sabe ngara bade bakimpoke ngafite kuno gasa gasana sabe no kumfundika ati bura nabandi shuwa kwaziga kumfundiko ngira reba so amafaranga ashuye ntiyaza ufite se ufite tv icyo rata nkwibaye Je ne sais pas si tu es un peu de temps. Je ne sais pas si tu es un peu de temps. Je ne sais pas si tu es un peu de temps. Je ne sais pas si tu es un peu de temps. Je ne sais pas si tu es un peu de temps. Je ne sais pas si tu es un peu de temps. Je ne tekereza nibariza ratibaza nta gi televiziyo ari iyi ako jone kunsebya bikumaririye ibi ni kati turabikora manje basoma kujya person ubigize dukore b cyangwa dukore a dukurikije dukore b cyangwa a ntabwo akora ko mfite amasagurisha yego tata we amaso meza ko cyakoze umuntu arebye filime yawe ntiyakakubonyera iyo cyakoze natahiye amaso nuga namafaranga reka nibariza ko waretse nkabaza urabaza cyangwa mbaze Simbi TV nagare twarabimenye Roka dukomeza. Ikibo biramutse bibayeho. Umugore akagutungura mu gitoro ugasanga yakwandikiye akabari akubwira ati ndi yahuye. Oya genda. Eh. Junior ari buvuga. Eh. Ati burya nera ati ndashaka kujya gusura papa wa nera. Ati kandi nagira ngo ubyihanganire nanze kubikubwira nagira ngo banze ukomere. Ndavuga mu byo gukomera mu bijyanye no kwamamaza nyine kugira ngo ubone amafaranga ku buryo unasohotse muri iriya nzu ya Isigarama wenyine wabyitwaramo gwe siko nabigenza mu modoka arimo akantu bacomura ku buryo ufata feri bikanga nahita mushakira umushoferi nkamubwira ngo nagutwara Mbona je mushobora kamutwara nta feri ya? Agafunga agafunga agafunga. Imodoka ikagenda kugera itageze igi. Eh mpaka. None bakampamagara bambwira ko babonye se w'umwana. Ngaho. None se urabyizeye? Ubundi ubwo bari. Mama bikubajije. Ndimo ndamubaza. Ya bintu bije kwa person. Areka kaje mubaza. Oya. Kaje mubaza. Ase bwari mwatanze ko fojya ngo irimo umudayimoni. Oya. Zanye mfateho umwe. Oya none se nzi nyamatari y'ibiki? Kuryo umusobanuzi wa filime yarugo umuntu ukora kuri YouTube. Eh. Kuryo umusobanuzi wa filime yarugo iki yarugo iki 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 simbi. Ah turetse bya brage. Okay. Uhumura wititira. Winyeganyega utuza. Niko. Numve nkomeye. Umva ukomeye. Hano ugomba gutuza cyangwa ugatuza. Cyangwa tuza bihagije. Kibo.
man toki no bya brag yes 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 ubundi uri amwana ubyibushye uri amwana ubyibushye wizera ko uwawe ndabyizera ikimenyetso ikimenyetso si umusiga na wasaza ngo ngo okay twese yabibwiye none se uri sire ko nera ari uwawe mama nera yarambwiye ngo ndise gurise none se ngira gutumye akubwira ati nyine uretse gutega iyo modo kumushyira mu kinjiza mu modo kamutwaye kamugeza hatagomba wenda no kumuba mwabiganira wenda nkabyirengagiza simbishaka kubijyamo cyane oya ni muvuganye ukumva ibintu biri personal robo tuzakira akamushwari akamushwari none ngiyewe ndiye gutuzarira akamushwari ashobora kurira mu kiganza nange ngiye turetse ibintu bintu bya brag nange nivugire ukuri kwanje njye buriya ndibuka bubuna ajya kuvuka cyangwa ntabwo nari mu Rwanda urumva bigeze muri gihe cyo nakora filime mu Rwanda cyareke ibintu bya brag mwana twabiri ndo tunyusugana n'abanyihera umutima reka twumve nigeze kumara igihe kirekire ntabwo umuntu aba muri uru Rwanda tugira ngo nakoraga filime nago nari impari ariko nyine tu biragiye muntu iyo tubireke reka tureke ibintu bya burage sa mbere ntabwo ngira ngo n'abaverisiyo byiza ushaka tunyine tuganire de verisiyo nyakuri none noneho from scratch ariko nyine rwose dutwite ko Yesu yatugiriye imbabazi turatwita nyine mu nkora akazi kanjye nkajya ngaruka nkajya nkasubirayo nkagaruka ariko nyine nonza baya kunumva ko muri we ushaka kuba rwose nubwo bavuga ngo mwaratwise bakajya bavuga ko kumara amatariki ngo ntabwo bihura nubwo namba ndi biza ko amatariki ngo ntabwo bihura ariko wowe n'umugore se ndumenya amatariki bavuze ngo ndifite amezi atatu turuta amezi atatu nayo ndi hehe wowe kira kuyite inyi bantu mukurikiye sabe sabe naga ari umuntu mwiza nuko ariyorobeka mwana nyine nkajya mbibakonyera ntacyo buryo ngo nta stress nta mpamvu mbona yihebye se kwajya abona byamuye abagabo badukurikiye abagabo mudukurikiye abagabo mudukurikiye ibi bintu ni mu bintu birabareba katuye ku bintu bya burage iyi pere reka babwire ngo kabyara nyine nakantu kaje bazi impamvu nakoze mariage nkaba ndi single nta meta wambara aho nta meta nambara kuki sembe nari fiyeri yabyo nyuma nyine nkaba nakiri fiyeri ibyo narindimo fiyemere ni wo ushaka no kuntuka inukira inukira imbere y'abaturage ni fiye pere kucyumuntu ushaka kugenda ibintu box kama voice note isahane gice ukanuka rwaro rugero namwe ushaka kugenda ibintu box kama voice note isahane gice ukanuka nkihangana bavuga ko junior afite umutwe mubi ari urugero sitanga gero ndikuba nta muntu ugira umutwe ngagiye nsangiye ko kwa nkuko nkumbuza isombe nabivugira hano imbere y'abaturage niyo kare na umutwe ngo ngiye nkumbuza isombe nkubonye cyangwa boyiro zanyabugogo ariko nabwo nabivugira imbere y'abantu ntabyo navuga nkumbuza boyiro iyo mubonye iyo mubonye nkumbura boyiro zanyabugogo ariko ntabwo nabivugira imbere y'abantu cyangwa reka reka uhita wibuka za gahunda bashyiraho kugira ngo isombe ibere fureshi ngende kuretse kugira ngo urangize kwisobanura twatumye akamushwari nyamuneka humura mwabivuzeho ubundi kuki tubicaye hejuru kandi bivuge bwari mwe bimenyekana rero umwana avutse buri umwana aba ari marayika niyo mpamvu umuntu yiririmbye ngo umwana ni umutware mwana ndamureba ndamwitegereza nti rwose Yesu ushimwe duhaye umwana ariko ntajya ndyama nkumva ijwi bubuna ntago ari umwana wanjye biranze ibinyazo nkajya nkabifasa ibi bintu mvuga nyine tunyine binzamo ko bubuna ashobora kuba rwose bubuna ntago ari umwana wanjye urumva mba ko rwose bubuna afite undi se utari njye kugira nka amaji nawe mubaye amaji urijwe n'iki cyabane kibaye ngo kigiye burage yundi siriya ndimo navuga inkuru ibabaje reka niba wakujije nera nibyo na none wamagana ndatekereza nkabikira mu gacuro nanjye bimbaye mareka burage uva mwari uri siriya batugira ngo nkajya mbyiva muri njyewe noneho cyagiye naragiye afurika y'epfo yagiye ubwo yangara arwaye ubwo nagezeyo nagiye gushaka amakuru ya DNA kuko nagiye mpageze mbona ko bafite ubuvuzi buri advanced kandi nari mfashanwa mu Rwanda ko DNA test zikorerwa Kenya icyo gihe by then zakorerwaga Nairobi bagatanga amasamples bakajyana Nairobi bagacaho ukwezi akanagaruka mu Rwanda
nina nacyo kwaza makuru ya nete sano kugwa gute byenda bite nanapanga ko nimba ngarutse ko nari mfite umuntu umuturanye urasanga anje yazinze tu oya nonse ku byabaye nina mbona koze umushinga makamugeza kuri finale nkugiye ngo byo nabye reka twumve ugipangu kiwacu haye mu kindi gipangu kirimo umutipe nyine wundi watwaraga makamyo ajya Tanzania n'ibikingo bya companies n'atwaraga amafi zapakiraga ibiva Zanzibar na Dar es Salaam amafi ibiki babazana mu ngaho hirya ari kwa Melody kwa Binews hello bona no wa Melody nze ni mbona magasha mbona bana sa najya mbona bana sasha cyo gihe mbaza wa Melody arabizi cyo yabaye umwanzi wanje baramugambaga n'ubwo atangiye kumwita kinyuzi amvuga ni ah kinyuzi nawo byaje ari urwango byari blague twibereye mu gusangira kazi n'uni blague n'ibitekerezo kuri mbumbu nabayibereye muri arena urumva ari muri arena urumva se ndamagana ko umwana ashaka gukora Bruce Melody ubwo nibaze bubuna none mbona bubuna sana kakana ka burita none mbona umuntu vana mazina rasa ubwo ni bubuna ntagaru wanje akunyese ibisi nibwira umugore ni nyamuneka ushaka ko arampaye be yabanya Kigali kabiri Kigali yarantuburi kandi rero ngomba kuzapimisha uyu mwana cyangwa nkamupimisha bihagije mbese uko ngo namwita mu bufite kweri kweri nyine nkamupimisha cyangwa agapimwa koko bihagije we bijyamo uvuye South Africa mvuye yo Afrika ifunga ndaje mufate tujyane dusubireyo na nyina kugira ngo tubaze ngo tugiye kujya mu biki badupime pe mbona umwana nyine nkajyamo n'umwana afite n'ubwenge butangana n'ubwo bwanjye ukabona ni Brita neza neza kandi agafite ubwenge burusha ubwanjye ufite ubwenge bwinshi ibyo nta muntu utabibona n'abantu nta muntu utabibona buri muntu arabikema nanjye nabivuze kuri ko nari keza umwana usoko mudahuza ni ngombwa soko duhuza ingingo yimwe niye kumfata makuru ingingo ye niye iyanje ubwenge bwe ku mwana ari bwe sivuga cyane mu murango nkubita kanegere ubwenge bwe afite ubwenge mu bwa Bruce Melody buca se bwinshi bwinshi papa we nyine ubwo yumva ikicira arimo umva bari bise ari bwo kibya burake none ubu ndazo nyine bijamo najya gushaka byo kinaba na South Africa yepfo ndabireba nibwo nyine namenye makuru ko mu Rwanda bikorwa ako nabambwa ko nyine ngo ni case ndende nguzana umugore mukajyana mwese ntabwo wafata nk'umwana wawe ukamujyana muri babiri mwembi yarumva nyine byo nyine byo ushaka azagiye nayo nayo ni hafi na gari kure ni Kacyiru reka twumve umusa uzi kujya ngo ubwire umugore muri mu nzu ti rero ndashaka ko dukora dini etest yanjye n'umwana niyo ntambara ya mbere mu nzu narimubwiye nase kugira ngo umwana nyine nkabara rwose umwana ndamukunda ndamwishimiye ndese bwa ndu ndamuvunikira pe ubgane umunani wanje niwe nyine uwo ntahawe ugomba kuzawuhabwa sasa gutungutse ibyo jambo mu nzu wari wimubwiye ati nyine ndabanje kumenya ko bikorerwa Kacyiru bakora DNA test nuko none nuko hagira cyumva ikintu gitangaje nageze mu nzu ngo ntago mu Rwanda bihaba bafite laboratoire ivanga ikagira Rwamagana nini koko kandi ariko Kacyiru ubwo sagira Rwamagana aratoye nyine ngo hayi rugero niyo ndaki cyamfana sabe bashite guhangana n'ibindi singubaze se niko akunda abantu bambwira ngo urumva ngo giye ngo nandikire ngena runaka nkabwira nti nyereka SMS ngo ye ngo singombwa none ahangaha oya sabe twa tuvuga ko bicye ibintu gishyari kandi cyari no muri sabagira ishyari kuri isi nta myaka ijana ntuzana haramba reka tarigira cyo ijana barayita reka tigarukirize basi hano iremera reka basi uvuge ko ni laboratoire bafite laboratoire nini ni burigira ku murindi basi bantu mudukurikiye gose nyamu mbabarire ibintu byambabaje uko bicye ibintu gishyari gusa kaje kibazo tugifite kuri laboratoire igera inyigwa 100 ariko noneho ibazo byo biragera South Africa mwese mu nazo ngo yakwambuka inyanja umuntu nuko mbarusha amafaranga nuko mbarusha amafaranga nimo vumugira ishyari niza amafaranga ari so amafaranga aragaragara kubaze bi haje system yo kuyagumana kuri telefone hano agaragara amafaranga neza amafaranga aragaragare noneho bo reka turabona amafaranga agaragara niyo abari ndwara zwe ni bayi guhanduruka kava mu use tuvuge ko uburarya ana sa abantu kona kamjihore buretse nabaje gucanga umwe umva ari nka matriplex arimo guhonda no guhonda nyimbaho koma mu mashyi twumve kigo koma mu mashyi twumve nini ntayo mfite nyine koma mu mashyi twumve Junior arayakomye twabimwumviza nawe koma ariko ukuna muri aseka aseka byishari ngo none Junior nayo na Junior nayo agire gute biragira birahita yaho umuntu w'umugabo nyahe ushatse aho kiganiro gato ntizaka ntitayira nge natsinzwe
Ariko cyakarakoze gasubira turebe. Gira gutya. Ubagaze ukabaye umugabo byahinze. Ngwaze buriya uriya mugore azinga afite umugabo. Uwo yicara gati ah mfite umugabo. Ariko bakimeje asi umugabo akari akari wawe. Yewe nta yewe mama nera. Sha yewe. Naho babuze. Ariko zikonera yubatse izina abantu batanamuze. Oye banza umbwire Juni ujya kuri laboratoire biri serious byagiye yo nyine njya gusura yo njya ku confirming mageze imenye impenye bisabwa bamanemeza telefone zabo 4-6-6-6 kuri bahita ngo ni Rwanda Forensic Laboratory nsaho ine gonda bafite nyine gonda ndende pe ubwo yakutamenya nyine kutamenya kenshi na kenshi byica umuntu ubwo kafite zone nkaho yagiye mu ibanga we ngo yagiye kujya amenya kabyara gusa uko yabimenya urumva nyine kibonke yarazi ko ashaka kuba umwana ari umushugurikano umugore yabonye ko akeneye ngo urugo rurambe kandi shere nyine nta kuntu ameze umwana wanjye siko yavukiye Kacyiru nari impari yavukiye muri laboratoire oya munsi yayo kibonke ntagabyara ko nyifite inzu n'umu ex we bigeze gushukana bari mu ruhame ndababona yamuteye ndasa barashukanye bari mu ruhame twatwa turi ahantu bango bagifite utuntu banyuye babaginyima we n'umuntu w'umugundo w'umu ex we ni wowe wapostinze biramamara ngo iyo umuntu afite ex ataramuteye inda nta kintu kiba cyarabaye ko nibyo rubundi umu ex mutabyaranye nta foto nta cyabaye igihuha cyambaye ubusa hanyuma rero bigenda umu ex barashwanda na kibonka nari impari mvugira aha ngaho ngo biratangwa ngo umuntu w'umugabo ngo umeze gutya ngo se ngo ngiye ngira atandi kimu bantu Ngumeza gutya. Nuzi ndabanga n'abakibonke. Na ariko ngiyewe niwe uniye wa umukobwa yavuga gutyo wabyumva nyine uko ngana gutyo nyine. None bibaze nk'umugabo nk'uyu nka Junior. Ariko ngira nta ntagira. Nuko mubona ngana gutya. Je fite natanga buhamya abantu byabereye aha muretse. None bandi bambesha. Bati bambesha. Ubundi ngana gutya. Bambesha, ni bambesha ngiyewe byo byo mvuze. Bashatse yagira no kwisingo. Mana abantu ya double. Mana abantu byo mvuga n'uzo n'yarari ntendo. Penda ntapendo yarahari. Ntapendo. Yarahari. Abantu nkubwe barimo gutwa kibonke mu ruhame bavugira gutya se babagiye inyuma barashwana umukobwa nyine mvase umukobwa nyine avayo sinzi utuntu banyoye no ari utuntu banyoye nawe yatangiye avuga ibyanjye biri personal nanjye kamvuga ibyo biri personal ese oya wabanjukara gatire muri show ntapendo yarara MC bivugi imuhanga bagiye basu utuntu banyoye bagaruka bashwanye bamaze gushwana gukora mu mugongo ze mureke wishimare kandi vuriye wishimare wihoraho arangije ntapendo manse sturumirwa ngo kumva ngo ngo ngukina comedy ngo barakuzi ngo biki nibiki ngo nuko no muntu ubugabo ugera mu nzira ngo umeze gutyanga nacyo ushoboye ngo kibonke ngo kibonke ngo nkuko uri muto niko nakumeze gutya byose ngo nikungana ngo birajyanye birahwanye azabaze azabaze ndi kumenya madam wa junior zamu kandi ngiye ndi singo nta muntu hari impamvu nyari singo uzi impamvu umu ex wa junior ahishwa aya njewe narabimenye njewe atangiye narabimenye ndani yakira njewe ngende no kumutoka bakanyabugabo ngende ari yakira nta kibazo uzakomantere zano hasi ngo niba ese niwe mukiriya babakeneye niwe buri wabashakiye ngende kumutoka bakanyabugabo nagiye no mukino mu kigo kibifuke bimfashamo bita ku kizere cyamaze ngikuramo kanyabugabo ibintu by'ishari ashanyo ikizere ref center rwose barahanyuma hanyuma aho ngaho giye muri laboratoire wari watwaye bubuna gusa wari watwaye na nabanje bajya gushaka makuru ngeze yo nsanga ubwo ahantu nje abantu tuba tuzi ngo biri muri filime gusa ko waje mu ntebe yanjye ubwo kubera kwa gusa musubire gahunda yambwiye ngo tuma ngo bicara nabi kandi ngo aka kibono n'uzi kuri none ubu sina confirmize pe bajya gambwa ngo uzi ko ari serious bajya gambwa ngo yaraguye abanzu umutwe nkajyana no kubeshya rwose yarabubanje nabyemeye ngo nanjye njyamo nayarangiye muta controller ama VS none ho rero yatangiye guhagatana mwana mpageze nyine banye nari nsuko nyine buri bintu twatuzi ngo bikorerwa hanze y'igihugu gusa ibintu bya ADN test ibyo byo gupima imirambo cyayishe gupima ngo umuntu yanyuye inzoga ingana iki muri mu maraso ibyo bya bwenge umuntu ufende cyane ngo mpima none ahangaho ushobora gusanga wahita bamufunga ufende kibe nta ntaga twaye imodoka nta cyaba nta kintu yanyweye we ntibisaba kumuryambusha ngo kumufata ubona ko abantu bahuwa bahuwa muri ka kabo ka protest wisuhuza ukamupima buretse ubona ko kugira abantu bahuwa gukira bakabura bagatameka al protest ufende kiyo niyo kaba karankajya ngo babihagije wahita bamubwira bati iyo nyanyo irahagije wahita bamubwira ko ikintu gasora ngo tu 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 atambwira ati ege tagasarara eh
kandi ari nkizo yanyweye mu cyumweru gishize. Sawa, okay, dukomeze rero. Leta zibyuka. Hanyuma ugiye njayo nsanga kuko barabikora muri Rwanda Forensic Laboratory. Mbako. Sasa namba ari sigeye niyo kugira ngo ujye imbere y'umuntu ugiye rero ndashaka ko umwana tumujyana muri laboratory. Tujye muri DNA test. Kandi ushobora gusanga ari abantu baguserezaga bakagutesha umutwe ukajyayo. Gurutya kwa kibonke gurutya bari kumubwira ngo gurutya ngo gurutya ngo gurutya utangiye kumusembura ngo umwana ngo ntago musango kuko akurusha ubwenge nusoye kwa byibushye ariko hano hanzara abapapa benshi bagiye bajyayo ndabizi rega ntagari ntagari nuri kure eh nase wobona sipo bisha nase umwana wa Bruce Melody basa nase wenda we katuvije batatwumva antuvije biri hagati yacu eh bya kadukore inama ubona umwana wa Bruce Melody basa Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas igisubizo ako nyine bubone byarangiye byarangiye abayo wanje oh felicitations rwose naba nagutabyara kibo aka service ibintu junior ubona gatabyara naba nagatabyara habyara umugabo buryo uragatindi bakagabo we ubwo no mutindi musoga ntabyara ubona meze nka wundi inkone nge afite ukuntu kingana ari musenye di inkone mane kirenje cyo gatabwa no mudukurikiye musenye musengere sabe zirikize nako byagenze musengere sabe abyare narabyaye yashakiretse none nagupima uziko nagiye ye erega buri mugabo ushidikanya cyangwa se iki ni iki kibonka areba ukuntu kibonka meze uraho yaragiye yo cyangwa ntaga arabyize cyangwa nako nabyubushye naga sa n'uyu mugabo umwana afite toto nase nago ntago mwese murya kuri rasi yimwe none se mama nera wenda bibare ari mu rwayo twabyumva wena nera barya udahari wagiye mu kazi buri munsi ubuse niba arimo bararya aho ubwo ndi hano aya masaha se saa 10 saa 9 ariko byo bani negeze mbo ariko wanajyayo kibo ese junior mbona hano kano ni umva ni ibintu bihenda ubuntu bitameme cyangwa memes umwe aba posting akumbuga ugeze nkabona ngo cy'umugabo imbere yo cyari nshira yifoye iri nkariye we ayi imbere yo cyana kamera agira ngo ayifotore iyi narayibona akabona utamureje hano songo dore impamvu abagabo batajya baramba impamvu ranayizi nta mugabo uramba barimo kurya hano yabwiriwe nta ndwa shaka kujya kakira gukora DNA nge nagiye ariko wagiye yo eh nera no wawe ari amafaranga nabo nagiye yo ngiye kubaza ndumugabo wagiye yo kwipimisha menzoga oya nge nago nagiye cyango bi yewe nera no wanje nagiye ariko wagiye yo nakubonye uri ko wambaye ibintu bya ntuze mu mutwe n'amagara nagiye yo kintu nabonye nuko usibye bya DNA byongine kandi buri abantu bazwi ihenda ntagihenze ikindi nuko bagira service nziza uvuga ngo yaba ari byandi twavugaga by'amarozi byandi byo ari ukuntu cyo tubona ngo umuntu ngo yapfuye ugasanga sabe afite inkuru ye gitafite inkuru ye eh ngo bamuroze yiyahuye yageze guye oya hari abaragenda bakagupima bakamenya cyakwishe nawe waryama uka ntubyuke nurugero Iwe ni. Oya. Gwaru na ano tayito. Ngo sabe yifurije kibonke gupfa. Oya. Kubyuka nabi. Ajya mu kubyuka nabi. Ngero kibo. Kubyuka nabi. Mama nera nuze kundakarira turi mu kazi. Basanze napfuye. Nashake. Ngero uryamye. Ntabwo bahita bemeza ko wapfuye kubera ko bafata umurambo bakawujyana muri hariya muri rara. Hariya bakawupima. Eh, n'urugero iyo nk'umuntu aryamye ntabyuke. Direct no guhita umuntu ajya. Nibyo waruvuze cyangwa oya sibyo nari mvuze gusa uko byagenda kose urazi ko umuntu mbere yuko ashyingurwa abanzaga akagira gute agapimirwa agakorwa cyangwa se niyo wapfira mu rugo urabizi ko ugomba kugera kwa muganga Juni umuntu uzapfa vuba rero uhita ubibona ngaho nawe ndebe urumva ubwo rero nge nagiyeyo ngiye kureba serivisi batanga ko ngiye nari nzi ko biriya bintu biba hanze kandi ni nako n'abanyarwanda benshi babizi ariko babimenye rwanda forensic laboratory irahari hano Kacyiru imbere ya polisi aho ikorera uragenda ikibazo ufite bya cya kibazo ureka ya matiku yo mu mudugudu ngo uriya ngo uramugore
Je ne sais pas si tu es un homme.
muje kumbaza arumugi sabe uri mpamva abantu bajya bapfa wamuganira ukuntu batazi cyashaka n'iki mu buzima umugore usuko mutabanye neza gute sinzira ugaheza nuko tuzuwa nuko utarese abantu cyo wamuziritse gwarangije gwarabwiki nubu ngiye mbanze ko nk'umuntu nka rufendeke wani uba wiyi urumva amazi kuya umuntu ndamuzi nzi kintu cyakunda amazi kumuntu nka rufendeke mbaye muhaye vuranga twari namuvura turi nko mu kigo cya petit seminaire sikajya bivuga kuburyo nta mukobwa n'umwari bubone cyangwa se akaba agatwarira ahantu hari mu ipamba ahantu rero nko mirima y'ipamba mirima y'ibisheke afemo igitsina gwa mu buzima bwe aho ngaho yantwara ko nyine naramusobanukiwe arufendeke gukunda abakobwa nabwo ngo umugore n'umugore umugore wherever you umugore ne yakwica kibondo aya bako by'umugore ravuga ndavuga nyine ku muntu abaye sobanuke nkuri amugavuze ngo ngiye ntago nasinzira gute usinzira ugaheza umugore umfitanye ibibazo ngiye mvuye nanazuka nyanyu wasukonye ko yabitumite no kuno muntu w'umuzi nka rufendeke nago namuhavura ngatware mu gihugu kirimo abakobwa wese kutwara ngiye ntago ibyo nkunda ibyo akunda ntago ngiye ibyo nkunda ibyo akunda ese niki kikurangaza ubundi muri wowe umva wumve ngo nge cyo kinagaza n'amafaranga uzi ngo nciye kuri Beneri Comme vous avez si, Benere kuri gahunda mu gihe uvuga ati gira ka mashini mu Nyarwanda yakora amafaranga. Wese akora yashoboye. Bega igihugu cyahita gihinduka zero we. Yatabagizwa ku ikarita yiza. Zimbabwe. Uri mu Nyarwanda. Uzi ko wajya kugura nk'umugati. Ugatwara nk'abakarani babiri. Oya nyiraya yajya kugura kuyifatira. Eh? Uguze ho yajya kuyifatira. Leta duhaye mituweli leta duhe inka yaduhe n'amafaranga. Kuta amafaranga abantu bayabura. Bimprime baduhereza. Kwimprime gusa. Eh. Aje bagati kaciru muza ko tagesha nyamirambo mujye kumurenge eh kizo z'amafaranga gito gikemuka ako yandi kimwe ngo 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 raprodinga ngo umuturanye ahita bivamo ngo ngereke ngo ngo bavuga ngo ku isi hari igihugu gitanga abakobwa byo ngo abantu bajya babura za visa haje ku isi igihugu gitanga abakobwa nakubeshye bwa cyo Fendeke yagezeyo igihugu gitanga abakobwa Fendeke bwa cyagezeyo we ubuzima bwe n'abakobwa Manu fende ke refari ho harya basore bakunda bakobwa babitamo bibaye wenda bibaye kuvuga ngo umuntu aritanga mu bakobwa tugenda nk'abakobwa babaye ari nk'igihugu kwisa urwanda rufende ke bari ari nk'umusirikare warwo rwarungana nka Kongo eh wumve reva yo kunda bakobwa rero refari ho dukomeza John reka umuntu ukurikira mesi rwanda kuvitangiye kugeza irangiye adasinzira azi amadetaye yose azi ngo nabaziyamamaza ariko none ngo ngo kutaha abaziyamamaza n'abarabazi bibaze ko abari no muri boot camp live akuri kumuserereza ndamuzi rufa hano mubeshyera kibo umwanya kwamamaza tuvuyemo noneho tujye twigize tujyamo se twabuye mu ryari umaze kwamamaza MTN uyu munsi yari ratangira ubutaliyani buratakira na Croatia betting muri Gorilla Games nabiye kwamamaza iki yani vuge Samsung 250 kwa telefone nziza unje bigira ishyari tekereza umva tekereza tekereza ko mu kizere Rep Center batanga umuntu w'akanyabugabo umva tekereza tekereza ni ijambo rimwe yigo ya publicite ngufi kwisa ya publicite ubona rero ni mfaransa wende n'ijambo n'izabanyabwenge umva sari ne ari ndabonye ni video ni gute wasirimuka iwawe no muri biro sirimuka ah egorata ngo siramuka iwawe no muri biro n'usibyo urananiwe gihe njya kuryama Juni
abantu bagukunda njye mbona muri commentaires abane kabati Junior rwose ntago dushaka kudupostinga kuri Instagram turashaka filme kucyo baryamishije hari machine turimo turarangura zimaze iminsi zari zarabuze dufite machine bishaje suko beshya pe bajya gabana filme zigaragara nabi zisa nabi rero akazi kose udufasha kandi ngo uhagarare ugire ibyo utunganye birangirika niho havuye ivuga ngo umuhanga wo gusimbuka asubira inyuma rero natwe so what we did twafasha akanya gato dufate pause mu kazi tuvugurura ibyo dukore evaluation aho byangiritse tubigorore bigishoboka mu bisane bano mudukurikiye ntabwo agasobanuye ari akanyu kurusha uko ari akanjye ko nge nakazi kantunze oya nakasobanuye urese uragakora ngo kirebe banzombe sabe buriya isimbi mbere yuko iba yabantu dukurikiye wavuze ko atari yanyu kandi sabe gabanye bayishye cyari ni ishyano n'ajye ushuri umuntu yiga kugira ngo abe umurozi iyo uritsinze umurozi chua diru uburi umurozi muri make kandi na muntu ugutsinzwe nusubize mu ishyari barasibira grand ambassador w'ishyari So I was telling him, "Man, you just came. Yes, we are going to film. Now, after we have done the work, we have to do the work. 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 I'm going to go to the house. Avuga ati Imani oya yari yicaye ahantu ari gupanga beje yuko nagiye gutangira restaurant ngo ngize Imana ngo Junior akarya muri restaurant yanjye ngo natera imbere kandi ubukiriye umwe twajya ahantu bwa gituma turi kumwe nawe tugeze muri restaurant kugira ngo atange komande ngo ni gutya nge ngenyine hano ndicara mu nguni wapi ubusahane cyubonga cyo cyangwa yatanga komande ni gutya baramuzi wayine najya ni me wasinye kwavuza ibiki bagitima ni wa bahavuka ibyo uze bintu nabikoraga sabe uzana bitaga mu rutoki nyuma kwa rubanga hano nyuma gi najya kajya kurya ubugari akigera rero bisaba gara bakiriya benshi bisho ndevuye mu kiganiro sina yatangira byo ngo ubugari kabiri kandi yicaye ku ntebe wenyine ngagiye kubihakana ni Juni nase undabeshye ngiye kuzabakubeshera kumanga bano bagira imvugo zabo ngo undaraje ngo turi kubeshera kumanga ngo turi kunaraje ubugari kabiri ubugari undi se muri kumwe ari hehe ngo araje jana ubugari sije ubyishyura ubugari kabiri ubugari kabiri ukabara gute nkubi ibiryo wariye kuva icyo giye kugeza uyu munota ubona wabibwira iri hehe jambo ko ntubundi ntaho wavuye ntaho wagiye ubona mpamvu wamagaye muzana mu kiganiro kuzanga kunsebya I'm going to go to the house. Use fantane kintu bajya kuvuga mu bantu cyangwa aya mazi bagwa amazi nyoye nkabana naye amazemo eh nyamune kajyo yuba ya kibonge majyo yuba bakabarizane n'iryanje barizane n'iryanje
ni icupa ryanjye reka barizane amamaza ya nzoga amamaza yitwa gukiya wara okay amamaza inzoga yawe amamaza inzoga yawe ariko gikoresha umwanya ubonye erega ya namahirwe nawamenye ibyo byabura kandi we nta biryo wapfa nyamuneka utika sese waragiye sindavuga mutangiye kandi ku mutangiye ku no kuntegeka no kuntuka reka tumwamamarize reka twamamarize nyamuneka kasese waragiye ndakubwiza ukuri muri ego lika store irimo usangayo usangamo kasese waragiye ugasangamo na bazuka Bazuka sasa nizirimo giye guhakana sinagusoka nyo usangamo ngiye giye guhakana bazuka uyisangamo na kasese waragiye ntabyo ntakino wamaze cyo kurya nabahaye umwanya wo kwamamaza kuko amasaha agiye twagiye abantu bafite uretse amasaha aragiye nisanga abo ngoye mama telefone nkarebaho nyine ndebera isaha nkirebaho ngo ndebe amasaha ageze donisi ni ibintu zimwe zuturimi umwanya afite wo gutekereza hano nkayireba nta no nkabona bisaba ubwenge bwinshi kandi nabwo mba nagendanye kandi nibi ntabyo kwiteka telefone ndebe reka tugane ku musozo kandi reka tugane Juni nakwambuye ijambo karimi kamwe kujya muri gatandatu gusa 12 ti twakanze ku munwa nakwambuye ijambo reka tugane ku musozo nari munganira na Juni ya giti ariko ndashaka ko kapukibonka tugira akantu gato cyane kumuturanyi abafana abakunzi bawe bakeneye kumenya what's next nyuma yuko wenda ba oya ariko ese mambaje kubya DMK ese ko bamamaje bikarangira barakubaza filime imwe wasobanuye imwe kuko bambaje nange imwe wizana company yose ko nago bambaje company soft company uziko njye nareka no gusubiza ikibazo ariko Captain Limited dore gusubiza ikibazo bugahangana ariko tugahanga Captain Limited wigize umva ama DMKs bitemi nishyari mane bafite umugore ari umu ex wanjye bigiye ibyo bya danger muzapimije DNA umenye ko uriya mugore oya uriya mugore naramukundaga ariko yashangiye twatamanye taratwita nabwo yarazingiye sombi yazimenye abo yizimenye bahuye nsi ngiye ma meza abiri ndabizi ko nasezeranye mu kwa 10 mbyara mu kwa 12 yakoze kibogere yo murose wabyaye vuba nabwo ngukandira nabye yandusha yandusha ubundi muri uru rwanda ni njyewe abantu babyaye vuba ni njyewe kibogere na Norris abantu babyaye vuba muri uru rwanda ni njyewe kibogere na Norris arundira Penda ariko afite Guinness d'record mu kwihuta ahubwo penda yakubise nani stop ubundi ni ubwoko bw'impanga ariko zitaziherimwe reka nkwibutse ko Rwanda Forensic Laboratory uhakorera oya reka Anita uri inshuti yanjye ntabwo nakwemera ko bagusebye urwanzara urugero Nusaba mane mane fugire kyo tugeze mane utugeze umunsi twatuye mu bucuruzi tuganira ni showbiz nta muntu wangu namamaze nimvuga hanga hano resi simwanga ni nshuti yanjye nta rwango nimvuga kibonke mu bugesera nta rwango ngo ngena kibonke nta rwango nimvuga kinyusi melody nta rwango twatuye muri showbiz tuganira urumbaje filme barate bwozi kwasoza mane umunwa wawe umuturanyi meze neza tugeze kuri season ya kabiri episode ya 28 ibintu ni ubudgohe ni ubudgohe Ebana musebeye baramufunguye baramufunguye arahari musebeye 2021 guys nawe nyine kuri gahunda urumva basanze ari umwere nawe baramupimye nawe baramupimye bamujyanye muri se mugeze ibiri bahereye gwa ibiyobyabwenge basanga nta birimo musebeye musebeye bamujyanye muri laboratoire aka kamajyana bya binakwisha babimuzemo I'm going to go to the house. Wajya kwa directeur ngo ngiyewe ngo dire mutanga buhamya hadure n'uyu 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 bakaza ko bakavuga ati urarengana koko atari ko kucyukekwa ehe kuki musebeye bamukeye mama reka nabyo byose yagiye muri laboratoire yagiye muri Rwanda Forensic Laboratory barapima bareba neza koko nta kintu basanga musebeye nta kinafata basanga bese ameze nkanje kibazo ubuse ndasubiza ryari uri kumbaza Junior agiye gusubiza akakanya turashize none ameze nkawe eh uya kwaje kuvuga ngo uwagira imana uwagira satani aba gute ko eh katurekera sabe nta gihujya wumva ngo twafashe abantu bavuze byavuze bya by'umutanyo kwaje kuvanga vanga ibyo nazo dushaka ni urugere reka nikubwira sabe nuko navuze kare mu kandi y'umuhanzi yange kuri izi
Hajuje ne yagiye avuga bipimirwa hariya ku Kakiru muri Rwanda Forensic Laboratory harimo gupima ibyo byabwenge gupima umurambo urangiza ikiganiro natongiye kuvuga gupima umurambo bakora autopsy cyangwa se gupima ibikumwe cyangwa se ibindi ni ibiki ibindi ni cyo wagiye gupimisha bubun ibindi ni ibiki wasanze Ibihumbi ijana, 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 ijana
rero tumuhaye urukoza soni rero iyo tumuhaye cyareba kimwubaka era kimuruhura ibitekerezo ufite burya kantu koze mu buzima bw'umuntu ese wazadukorera imwe urukoza soni nkare gukora barumeze filme ya rwo urumeze rute ko ntacyo none debereba ushutinze mu mugongo wa kibonke urukoza soni naho se yee naso ubwo sojya ngo ashyirije bavuga yaba urukoza soni yari umuntu akaba ari uyu mugongo ahubwo se we yaje yazahaye interview yaba urukoza soni wese yaba urukoza soni umva yaba urukoza soni ku isa ari umuntu yaba ari kibonke kuko ni rwo koko enkojeje soni Je suis un peu plus de temps. Bamukubita box mu banane yazo. None nabonye indi video y'abanigeria basubiyemo nkuko byagenze. Eh man birasekeje birabi nahubwo nanyu mpereze rufende ke mutere umuge. Ngiye kwigira kuri rufende. Junior wakoze cyane kibonke ndabashimiye cyane nanyu mutumye tugira uwa gatanu mwiza ndasetse koko. Ndasetse cyangwa ndasetse koko we. Abundi ubugomba guseka cyangwa ugaseka bihagije we. Eh ugaseka bihagije we. Kibonke cyane Imana igushyigikire kandi ikomeze guteza imbere. Gumana mikorofoni yawe. Aho kuri CBT TV turagushimiye. Bice ko televiziyo kuri YouTube ni Isimbi, icyo kunywa ni Bazuka, umusobanuzi ni Giti, ibindi Nahimana. Bye bye. Kibonke cyane uyu nguyu mwihore. Njyewe nishimiye abakunzi ba Isimbi TV, ndagushimiye Sabe. Hanyuma ndi umwana mwiza n'ikigaragaza njye ndacyari hano yagiye aragaruka nigendere